Mbimaze suwankijije ibyaha, anyigisha kumuramya, onezerwe iminsi yose. Mbimaze Yesu wankijije ibyaha. Maranata, muri iki gitondo cyiza reka dusomere hamwe ijambo ry'Imana tubonye mu Baroma ibice 13 umurongo wa 8. Ntimukagire umwenda wose keretse gukundana, kuko ukunda undi aba asohoje amategeko. Reka turirimbire hamwe indirimbo ya 66, Nshima umunsi nakwemeye. Nshima umunsi nakwemeye, Mwami Yesu Mukiza we, shima cyane n'umutima ndabwiriza ibinezeza. Mpimbaze Yesu wankijije ibyaha, anyigisha kumuramya, ngo nezerwe iminsi yose. Mpimbaze Yesu wankijije ibyaha. Biramaze napfiriwe n'uwa Yesu wandokoye, yangize uwe nkurikire, shima yuko ntowe nawe. Mpimbaze Yesu wankijije ibyaha, anyigisha kumuramya, ngo nezerwe iminsi yose. Mpimbaze Yesu wankijije ibyaha. Iteka nzagukorera iby'iyi si bizinutswe, ugarutse noneho sinzarore kwishima. Mpimbaze Yesu wankijije ibyaha, anyigisha kumuramya, ngo nezerwe iminsi yose. Mpimbaze Yesu wankijije ibyaha. Umucyo mw'ijuru uzamurikira iyi si, sanganira Mwami wanjye tuzibanire mw'ijuru. Mpimbaze Yesu wankijije ibyaha, anyigisha kumuramya, ngo nezerwe iminsi yose. Mpimbaze Yesu wankijije ibyaha. Ndaguhimbaza Umucunguzi w'ubugingo bwanjye, ndaguhimbaza Umwami w'icyubahiro Mutangabugingo, ndaguhimbaza Mukunzi wanjye, ndaguhimbaza Mana yanjye, ndaguhimbaza we mahoro yanjye, we buhungiro bwanjye. Nshima umunsi nakumenyeho, kuko nibwo natuye imitwaro indemerera, nibwo nabonye ubuhungiro, nibwo nabonye uburuhukiro muri wowe bihererwa icyubahiro. Nyabuneka. Data mwiza, Imana inkunda kandi Imana ikunda abo yaremye, muri iki gitondo cy'umugisha akira amashimwe yacu. Dushimye umunsi twakumenye, kuko ari wo munsi twamenyeyemo gukiranuka kwawe no kudukiza kwacu. Reka nanone, Data mwiza, tugushimire uyu munsi kuko tugejejemo amahoro. Tugukuragize, tugusabe imbaraga, tugusabe uburinzi, ibyo uhora utugirira byiza kandi ibyo uteganya kutugirira byiza aba ari byo uduhera ubuntu muri uyu munsi, mu izina rya Yesu, amen. Mutima wanjye, ruhuka, reba mu ijuru ahejejwe, ntugasige Umwami wawe, bana nawe mwumvikane. Himbaze, himbaze Yesu wankijije ibyaha, anyigisha kumuramya, nkonezerwa iminsi yose. Himbaze, himbaze Yesu wankijije ibyaha.